kuko ntaho nagera nkiri mu ruyu mwijima. Tubahaye ikaze cyane rero mwese abakunzi bacu mudukurikira buri munsi ni ku Ibendera TV nk'uko mumaze kubimenyera. Reka tubahe ikaze. Uyu munsi rero dufite umutumirwa tugiye kwakira hano muhanzi, mushobora kuba mu muzi cyangwa mutamuzi, mushobora kuba mu mwibuka cyangwa mutamwibuka, ariko bafite ibihangano mu by'ukuri bikora abantu benshi ku mutima. Tugiye kumwakira, ariko mbere yo kugira ngo tumwakire, wowe udukurikiye, wowe mushuti wacu udukurikiye uri mu Rwanda, muri Afurika, hirya no hino ku isi yose, turagusaba kugira ngo ukure like kuri channel yacu ni Ibendera TV, ukure subscribe uduhe igitekerezo. Njye nitwa na Kretini Rushwa nk'uko mumaze kubimenyera ni ku Ibendera TV. Reka tuze mu kanya twakira umutumirwa wacu uyu munsi. Yes, tuguhaye ikaze rero, reka utangire wibwira abadukurikiye ku Ibendera TV umuntu twakiriye uyu munsi. Amazina yanjye ababyeyi banyise nitwa Ndamira Samuel, izina ry'ubuhanzi nitwa Samuri. Nkaba nkorera umuziki wanjye ahantu bita kumuyumbo, niho ntuye, ni naho nsengera, nuko ngoko bimeze. Kugira ngo abantu badukurikiye baze kukubona neza, uragerageza kurebamo hariya hanyuma bakubone neza. Utubwiye ko utuye ku muyumbo, ese uri umusore warashatse, tubwire neza uko bimeze. No, ndi marie, mfite umugore umwe n'abana batatu. Ndi marie nta kibazo. Hanyuma indirimbo zawe, ubuhanzi bwawe wabwinjiyemo ute? Se uririmba indirimbo zimeze gute? Se ufite indirimbo zingana iki? Ibyo bintu nabwo bitubwire kugira ngo abantu babyumve babimenye neza. Muri rusange nshobora kuba mfite nk'indirimbo zirenga icumi n'izifite amashusho enye. Natangiye nkora umuziki wa Secular, indirimbo zijyanye n'urukundo n'injyana ya gakondo, ariko naje kureba nsanga mfashe umwanzuro nkijya muri gospel nta kibazo, cyane ko nakiriye n'agakiza. Indirimbo nazanye, reka tubitware gakeya kugira ngo abantu baze kubyumva neza babisobanukirwe. Ubuhanzi bwawe wabutangiye igihe ki? Natangiye guhanga mu mwaka wa 2016, nibwo indirimbo ya mbere n'amashusho yayo nari nyishyize hanze. Iyo ndirimbo yari iyihe muri icyo gihe? Indirimbo ya mbere natangiriyeho yari iy'urukundo, yitwaga Give Me a Chance. Niyo ndirimbo nari mpereyeho bwa mbere. Ubu urashobora kuba waririmbiraho abadukurikiye gatoya kugira ngo bumve aho watangiriye ko byari bimeze? Ku iyihe ndirimbo? Mbo, wari utubwiye ko indirimbo watangiriyeho yitwa Give Me a Chance. Aha, twari tugusabye rero ngo baririmbireho gatoya bumve uko watangiye kugira ngo tuze kumenya naho ugeze, uko byagiye bizamuka uwevure wa mu buhanzi bwawe. Ntabwo byoroha. Indirimbo ya mbere umuntu asa nkaho yaba yaribagiye, cyane ko hashize imyaka myinshi, ariko nagerageza ku zindi nta kibazo. Hari indirimbo nakoranye na Ancostin ivuga yitwa Romeo and Juliet, iyo ngiyo niyo nageragezaho, niyo numva na ikiri hano. Akantu gatoya cyane twihuse abantu bakumenye. Ndagukunda baby ga, ndagukunda, ndagukunda baby bi, ziri uburyarya mukunzi mbera Juliet, nkubere Romeo, twigumire muri paradise y'urukundo. Ni byiza cyane, birashimishije. Iyo rero yari ni nk'indirimbo ya kangahe wari ugezeho ubwo? Iyo yari ya kabiri. Yari ya kabiri. Ubu uyu munsi tuvugana rero, umaze kugera ku ndirimbo zawe zingana iki? Wari unatubwiye ko wahinduye uburyo waririmbagamo ukava mu njyana ukajya mu yindi, ubu bihagaze gute? Uyu munsi ubu tuvugana, nahagaritse kariyeri yanjye yo kuririmba indirimbo za Secular, ngize indirimbo icumi zifite video eshatu na audio icumi. So narihagaritse, ubu ngubu natangiye. Iyi ni ya mbere nsohoye igaragaza ko ninjiye mu gakiza, nahinduye ninjiye muri gospel. Iyi ni ya mbere ifite n'amashusho
niyo nazanye aka kanya. Tutaragera kuri iyo ya mbere wa sohoye ya gospel, niki cyatumye mu byukuri uva muri zirandirimbo zindi bita sekira? Bijya byorohera abantu kuva muri gospel bajya muri sekira, ariko byari kuba byoroshye no kuri njyewe ko nahinduye mva muri sekira njya muri gospel. Kubera iyihe mpamvu? Iya mbere, nakiriye agakiza bundi bushya. Nari narakakiriye mbere, ariko nasaga nk'uwaguye, nagiye kure y'Imana, ariko nabashije kwegerana n'Imana. So nawe mba numva ndi mu bintu by'Imana cyane, nshaka kwigumira aho ngaho. Numva ko impamvu ya mbere ari uko nagarutse mu bintu by'Imana, nagarutse nakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwanjye. Ariko hari abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo kandi baririmba indirimbo zisanzwe kandi byose bakabikorana? Barahari, ariko nanjye naje gusanga nakoze ntuza, naragenze nsanga ndavuga nti igihe maze ndirimba indirimbo zisanzwe zitari iz'Imana, zitari za gospel, niki nagezeho, niki nihehe ngeze mbega? Mu kugenzura nsanga nta na kimwe mu buryo bufatika, nta na kimwe no mu buryo bw'umwuka, nta na kimwe. Donc ndi hasi cyane kuruta uko nari niyo niririmbira z'Imana aho nyari kuba ngeze. Ndavuga nti donc ufashe ugakorera Imana, icya mbere uzabona ubugingo, icya kabiri ubona amahoro, icya gatatu ubona ibyishimo. Donc nasanze ibyiza byinshi biri muri gospel kuruta uko byaba biri muri ntuza, muri sekira. Mfata umwanzuro ndavuga nti muri sekira bakurikiramo amafaranga no kumenyekana cyane, ariko no muri gospel ibyo nabibonamo, kandi nkazabona n'ubugingo, nkazabazwa n'ibintu byiza by'abantu bagiye bakizwa kubera indirimbo zanjye. Ndavuga nti donc ndanzuro ndavuga nti gospel niyo kariyeri yanjye nshyashya nguko uko nayijemo. Uyu munsi rero ukaba winjiye muri gospel cyangwa se indirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana, winjiranyemo iyihe ndirimbo? Indirimbo ninjiranyemo rero ni indirimbo ni nk'isengesho ryanjye, yitwa umucyo wawe. Ni indirimbo nasabye Imana nyine ngo umucyo wayo umurikire muri urugendo ntangiye, umurikire mu rugendo rw'agakiza nongeye kugarukamo, ubwo nari naragataye, umurikire nyine imbaraga zayo zimbe hafi. Ni nk'isengesho mbega muri rusange. Uwinjiranye isengesho muri uyu muryango w'abaririmba indirimbo bakazihimbaza cyangwa ziramya Imana, ariko abantu bakunze kuvuga ko nta mafaranga abamo kandi ubuzima bwose bukenera amafaranga. Nubura amafaranga ntushobora kuzasubira inyuma aho wavuye? No, biri mu bintu natekerejeho. Nakoze ntuza ndavuga nti muri sekira niki nakuyemo? Ni ukuba nafashe ntuza umwanzuro mvuga nti icyo naboneye muri sekira n'ubundi nzakibonera hariya, niyo ntakibona nzabone ubugingo, nzabone amahoro, nzabone. Donc muri sekira ibyo naburiyemo nje gushakira muri gospel. None turagira ngo rero tuguha akanya uririmbeho gatoya kuri iyo ndirimbo ya mbere wamaze gusohora. Hari icyifuzo mfite mu mutima wanjye, ndaje nkinguye umutima imbere y'ubwiza bwawe, kuko ari wowe nasanze ushobora kunyumva. Ndasaba umucyo wawe urasira ubuzima bwanjye, kuko ntaho nagera nkiri muri uyu mwijima, kuko ntaho nagera nkiri muri uyu mwijima. Ni indirimbo nziza cyane ishimishije, turahamya ko izagera kure abantu bakayikunda. None wowe mu buhanzi bwawe ufashwa nande, ukura hehe ubushobozi, cyane ko ubushobozi muri iyi minsi biba butoroshye? Ubushobozi ndabizi ni bworoshye, ariko iyo winjiye mu kintu
bavuga ati byanze bikunze nzagikora bwaboneka butaboneka mu bukeya mu bwinshi buzaboneka nzagikora nkuko nakoraga ibya mbere nkabona ubwo bushobozi ndakeka imana noneho igiye kunshyigikira birenze ubwa mbere kuko nayije imbere so ubushobozi buzaboneka hamwe no kwizera buzaboneka aha adukomeje kwibutsa abadukurikiye ku Ibendera TV ko turi kumwe n'uyu muhanzi Samuri afite mu byukuri ijwi ryiza abadukurikiye mu mukunde kandi mugende mureba ibikorwa bye indirimbo ziwe ariko se ufite mu manager cyangwa ubuhanzi bwawe ni wowe bwifashamo wenyine donc fite manager ndashaka gusinyana nawe gusa nicyo gisigaye ariko twe twaremeranyijwe ibisabwa byose twarabyujuje asigaye gukubitaho umukono gusa ku masezerano niba taribanga wamutubwiraho gatoya taribanga mugenda nashyiraho umukono ndumva byawe ari nkibanga kuko mbivuze ari gihe shobora kuba makabazo ugasanga abakunzi banjye hari ukuntu batabibonye neza biracyaribanga ni igikorwa cyiza ntago ari ibintu bimenyerewe muri gospel ko abantu bagira baba managing kugira ngo umuziki wabo mu byukuri utere imbere ni igikorwa cyiza rero umuntu atabura kugushimira wowe tugushimira uzagire n'amahirwe yo kugira ngo kigende neza turimo tugenda tugana ku musozo w'iki kiganiro twari turimo kugirana ariko ntago twakwirengagiza kukubaza ese hari umuhanzi wa gospel ugenderaho mu Rwanda barahari benshi ba pasi ya bizimana ba eme barahari benshi ba nyespira kuko mbona n'ubuzima babayemo stwat ubuzima bwo gukiranuka bwo kwera n'amafaranga barayafite bakora ibitaramo abantu bakaza nkuko uwantuza yakora wasekire yakora ibitaramo abantu bakaza so muri ibyo byagiye bimpushinga ndavuga nti uretse n'amafaranga muri sekire arimo no muri gospel wayaburamo ukoze neza ukoreye imana neza ugayikorera uyubaha nana kimwe wabura mu nzu y'Imana. Hari igitaramo wari witabira ngo uririmbira abantu benshi indirimbo zawe? Indirimbo ziheza zisanzwe? Mbo zishobora kuba ari izawe zisanzwe cyangwa se ari iz'Imana. Sinzi hari igitaramo wari witabira mu by'ukuri ngo uririmbira abantu benshi? Igitaramo swat nje nakunze kuririmba indirimbo zigaragara mu bukwe cyane nigeze naririmbaho mu bukwe nk'inshuro nk'eshatu gutyo ndakeka ari icyo gitaramo ntabwo nigeze ntumira abantu ngo nkoreshe concert isanzwe cyangwa bantumire ariko naririmbye mu bukwe ndakeka ari ibyo ngibyo naba narakoze tugiye kugana ku musozo w'ikiganiro twagiranaga mu kanya turaguha umwanya utambutse ubutumwa bukuri ku mutima niba hari icyo usaba abafana n'abakunzi bawe ukivuge uraza no gutanga imbuga zinyuranye abantu bashaka ibikorwa byawe babisangaho ariko ikibazo yenda cya nyuma nasorezaho kugira ngo tuze kugana muri uwo mwanya nakubwiraga ubu bahanzi bwawe mu by'ukuri urabwerekeza hehe wavuye muri sekira ubugiye muri gospel muri gospel urumva wifuza ko impumbero yawe bihe mu by'ukuri muri gospel icyo numva ndifuza ko intumbero yanjye hamwe no gusenga yaba improve yakwaguka kuruta uko byaho navuye si nkajye nkora inuza igenzura ngo nsange aho navuye niho heza cyangwa nicuze impamvu nahavuye nimo ndasenga mvuga ni mana umfate ukuboko unkomeze unshyigikire muri byose kandi ibyo ntangiye umurimo ntangiye ndabizi si uwanjye n'uwawe uzangende imbere nkugende inyuma nicyo nifuza ndashaka ko ntera imbere nkaguka kuruta aho narinda ubu ngubu dufatireho rero tugere muri wa mwanya nakubwiraga utambutse ubutumwa ukuri ku mutima abantu urababwira naho bashobora gusanga mu by'ukuri ibihangano byawe ubutumwa ndi ku mutima ndashima Imana yongeye kunyigarurira ikanzana mu bwiza imbere y'ubwiza bwayo ikindi ndashimira n'abantu bakomeje kumba hafi bampushinga bavuga ati komerezaho ni byiza ubutumwa mfite ni bwinshi ndavuga ndahamagara abantu kwakira umwami Yesu n'umukiza kuko nasanze ku isi inyuma hariya mu isi inyuma nta byiza biriyo nibaze dukorera Imana hamwe n'ibyo Imana izaduhemba ikindi indirimbo zanjye n'ubutumwa ndi gutanga aho wabusanga mfite YouTube channel yanditseho La Rose wa nahonga wansanga kuri Facebook nkoresha Ndamira Samuel
naho wansangaho no kuri Instagram ni Ndamira Samuel ndacyeka ibyo ngibyo ikindi bahamagara kunshyigikira ukanda like ukora subscribe ibindi Imana ikazaduhana umugisha murakoze Murakoze rero abari badukurikiye ku Ibendera TV tubibutse ko twari turi kumwe n'uyu muhanzi witwa Samuel atubwira mu byukuri bimwe mu byatumye ava mu kuririmba indirimbo za Secular akaba yerekeje muri gospel tunamwifuriza kuzagira amahirwe muri uru rugendo rwiwe atangiye rwo kuvuga ubutumwa aminyujije mu ndirimbo kandi muri gospel Nanjye rero ndabashimiye mwese nitwa na Cretin Hirushwa ni ku Ibendera TV reka tubifurize gukomeza kugira ubuzima abwiza mugira amahoro y'Imana